Ahaga ni saa sita z'amanywa nibwo umukecuru Mukamihigo imakire w'imyaka 79 y'amavuko yishwe akubiswa ubuhiri mu mutwe agatemeshwa umuhoro mu mutwe no mu biganza barangiza bakamunigisha igitenge cye bakiboshyemo ikiziriko umuhoza konsore n'umukaza nawe yagarutse kugahinda bafite nk'umuryango aho ngo bahamagawe n'uwari umushumba wabo bikekwa ko ari mu bagize uruhare mu rupfu rw'umubyeyi wabo akaba ariho bahera basaba ko bahabwa ubutabera buboneye umuhoza konsore ikibazo dufite muri rusange ubugome twakorewe twa dufite umukecuru twagiye kumva nko mu masaha 8 twumva inkuru mbi y'incamugongo batubwira yuko ameze nabi twabibwirwaga n'umwana bamuragiriraga inka wahamagaye avuga ko ameze nabi kandi tudashobora kutazongera kumubona we telefone yahise ayikuraho kuko yahamagaje telefone ya mukecuru. Akimara guhamagara avuze ayo magambo twifashishije umuturanyi kuko twe tutari hafi kugira ngo ajyeyo arebe ibyo bintu mubwiye uko bimeze uko mukecuru yaba ameze umuturanyi ajyayo ahageze twongeye kumuhamagara natubwira ko asanze mukecuru yapfuye bamwiciye mu cyumba cye. Ni ibintu bibabaje cyane kuko urupfu yishwe ni urupfu rw'iyicarubozo. Bidakwiriye kuba uyu munsi biri mu gihugu cyacu. Ikintu twifuza cyane nubwo we yagiye tutazongera kumubona ako turifuza ubutabera ku buryo abantu baba bakoze ibyo bintu bagaragara. Ubutabera bukabakurikirana bagahanwa bijyanye n'amategeko. Kandi mu by'ukuri no muri rusange mu rwego rw'igihugu turasaba yuko iki kibazo cyashyirwaho imbaraga iki kintu kikarandurwa burundu abantu bakabaho bisanzuye bameze neza ntabwo nabivuga ibintu birebire ariko birababaje kuko iyi tariki yishweho niho twibukaga ku Kamonyi abazize jenoside kandi nawe yari mu bacitse twibukaga i Kabgayi abazize jenoside kandi nawe niho yarokokeye nubwo atari yabashije kujyayo ariko niho yarekukeye niho abana be baguye. Dr. Nahayo Silveri umuyobozi wa karere ka Kamonyi ku murongo wa telefone yabwiye BTN TV ko bamenye aya makuru ndetse ko bamwe mu babigizemo uruhare bamaze gutabwa muri yombi uretse uyu mushumba ukiri gushakishwa akaba yasabye abaturage kujya batangira amakuru kugiye ndetse bagatabarana. Ubutumwa twaha abaturage ni uko buri wese yaba ijisho rya mugenzi we agakurikirana hanyuma tukamenya neza abinjira abasohoka uburyo mbese ubuyobozi nk'uko buhari ku mudugudu abantu bakomeza gushyiramo imbaraga kandi ibyo twabasabye twaranabibabwiye twizera ko ikibazo na kiriya tugiye gukora ibishoboka byose ku buryo dukomeza gukumira ariko bishingiye cyane ni ukugaragaza abinjiye mu mudugudu kugira ngo tumenye abari bo. Abana nabo mu muryango wa nyakwigendera bavuga ko uyu mubyeyi wabo hari bamwe mu baturanyi batamubaniraga neza ngo ndetse yewe kubona umuntu yicwa isaa sita z'amanywa ntihagire utabara nabyo biteye urujijo ndetse kugeza ubwo twakoraga iyi nkuru kuri uyu mugoroba nta n'umuturanyi wari waje kubaba hafi mu kiriyo bagasaba ko bagahawe ubutabera buboneye umubyeyi wabo akaba yaruhukira mu mahoro nyuma yo kwicwa urw'agashinyaguro yari yararokotse muri jenoside yakorerwaga Abatutsi muri mata 1994. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda. Urabona muri gare nko tuzunguriza ureho ubuzima bwo muri gare bwo gutunga abana batanu ni ibintu bigoye. Uyu mubyeyi witwa Ineza Beata utuye mu kagari ka Nyamabuye yatangaza ko atewe impungenge n'abana batanu bose arera wenyine mu gihe atunzwe n'ubucuruzi bw'ubuzunguzayi muri gare ya Nyabugogo hakaba harimo abana batatu batarabe bose yagiye abona mu buryo atateguye ariko akanga kuba ataharimo n'uwo yaterewe n'umunyeshuri atarareba. Uyu mwana yo yishyuye inzu ngo yashizemo aramubwira ati jya gushaka yandi. Uyu nguyu bakwita nde? Imfura yabo Odar. Ufite imyaka ingahe? 8. None se ahantu wabaga ngo ni weho wishyuraga inzu? Najyaga gusyaga. Wabanaga nande? Umugore twabanaga yari afite abana batatu. Nise ubwo wamuhaga amafaranga angahe? 1000. Wakimuhaga ryari? Buri kwezi? Ni buri munsi? Ni buri cyumweru? Buri munsi.
eh buri munsi bamuhaga igihumbi gusa barakibona none se waje kuyabura nyuma nibwo yakwirukanye ye kwirukanya kubwira ngo iki ngo ne natazana yane ngo nago ndiburare mama yapfuye ryari ejo bundi papa se we uramuzi ayabuze rero niko kuza hano kananje nta bushobozi mfite bwo kubarera bose nyine uri yabundi nawe umusazi yaramuntanya arigendera ndamubura uyu we namubonye afite nk'ibyumweru bibiri uyu wagakobwa nyine njya kuzunguza bakarya ari uko ntashye amashuri yabo si byo bigenda amashuri harimo abigana batiga umurenge uzi ko ari bano babiri ariko nawo ntacyo bamariye ndifuza ko nibura uyu w'umusazi ashobora kuba yabona nk'indi miryango niba umubyeyi w'umugore asaze w'umugabo ubu ntahari Leta nimfashe bajyane bashire bene ngendana niwe umwe mu baturanyi basanzwe banakorana akazi ko kuzunguza muri gare ya Nyabugogo yagarutse kuko yabonye aba bana avuga ko uyu mubyeyi yakwiriye gufashwa na leta umudamu yaraje aza muri gare asambaye neza ari umumama w'umusirimu abakuyemo umupira wo hejuru abakenyuruye igitenge cyari yanagipfundikiye hano inyuma nahetse mu isume nziza y'umweru asigarana ikariso y'umweru wa kabi tugiye kubona tubona runamye n'imvura ari yaguye n'umwana aramwambuye tubona garamye hasi akajya asimbiza umwana aryamye hasi aribwo yabyukaga amaze kubyuka aribwo ahitaga afata umwana abarajugunye gutya ngo nimwakire ibyanyu nyungu yanze kwitaza ngo umwana agwe hasi yahise asa mu mwana ubwo umusazi twashigutse umugore tumubura tuba turamubuza bati doranyuza aha uyu nguyu namwirukaho umudamu utoberwa ahantu anyuze yabucyarongera asubira ku murenge nta kintu na kimwe bamubwiye ubwo abashyize umwana mu rugo gutyo baramurize aka kandi kagakobwa amaze guca mu imyaka ibiri umumama arazinduka muri gare icyo gihe harimo imikwabu hari igihe tuzinduka kugira ngo yenda nibateramo baze umuntu amaze kubona nk'igihumbi cyo kurya hari bakatira amatike yo kurarufa hari intebe yari harambitse y'urubaho hageze hari mu gihe cy'abanyeshuri basubira ku ishuri asanga umunyeshuri yakatishije tiki afite uruhinja umunyeshuri akanuye gutya tutase ukukanuye gutyo ati umuntu atsigiye umwana none ngo nimufashe umwana araje ati none ndamubuze ati kandi modoka iransize uyu ngo amubwira ati noneho muzane ubwo mama wagiye hano hafi araje agufasha umwana ubwo ngo ayise yica nk'umuntu w'umubyeyi abamukuye mu cyahi yari afite nishashi handi yamaze gukura mu cyahi nishashi kubera ko bye byarafashe ku kibuno umuntu bivanaho n'umubiri aragahinja kari tumva kari katarakungura karagahinja katarakungura ubwo ako kanya uruhinja atangira kurushyira yategereje mama waramubura ubwo abafasha uruhinja gutyo rutarakungura no mu by'ukuri nkurikije ukuntu mbona ubushobozi bwe bumeze njye ndumva mwamukorera ubuvugizi aba bana hari imbigo bifata abana badafite kirengera hari za SOS n'ibiki byibuze abana bakabona uburyo nabo bagira uburenganzira bw'abandi bana ubwo twasuraga uyu mubyeyi twasanze we n'aba bana batanu babana mu cyumba kimwe aho ngo banahawe preyave na nyir'inzu bakayisohokamo kuko abana batanu bamaze kumubana benshi kandi banduza inzu nyamara ngo adafite aho aberekeza niyo nzu kubana n'abantu bane tubamo turi batanu ariko nyir'inzu nawe yambwiye ko ngomba kumuha inzu yo kubera abana babaye benshi none ubwo ufite ubushobozi bwo kuza kugira indi mishyashya ntabwo ndayabona nta yandi ndabona aba bana ubwo biragenda bite icyo kibazo mfite nicyo ubuyobozi bwagufasha kihutirwa mbere y'ibindi nibura kubona aho kubashyira niba babuze imiryango nibura mbona aho kubashyira umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata Murebwayire Alphonsine yabwiye BTN TV ku murongo wa telefone ko iki kibazo bagiye guhita begera uyu mubyeyi bakareba icyo bamufasha kigakemuka icyo kibazo nge ntabwo nari nkizi ariko nkimenye ubwo turagikurikirana twumve tuasesinga turebe uko giteye hanyuma tumufashe ibarushimwe biwe iki Kevin Christian BTN TV i Kigali ameze nabi twabibwirwaga ni umwana wamuragiriraga inka wahamagaye avuga ko ameze nabi kandi tudashobora kutazongera kumubona we telefone yahise ayikuraho kuko yahamagaje
telefone ya mukecuru. Akimara guhamagara avuze ayo magambo twifashishije umuturanyi kuko twe tutari hafi kugira ngo ajyeyo arebe ibyo bintu amubwiye uko bimeze uko mukecuru yaba ameze. Umuturanyi ajyayo ahageze twongeye kumuhamagara natubwira ko asanze mukecuru yapfuye.